We can, and we will. We can, and we will. Hello ladies and gentlemen, reka nkomeze kubifuriza ibihe byiza cyane aho muri mu nce zigiye zitandukanye z'isi yose. N'ubundi ni Black TV 250. Uyu munsi rero reka tubabwire ko tugiye kubabwira inkuru y'umusore cyangwa se umuhanzi abantu benshi bamuzi ku mazina ya Big Bang Bishanya. Big Bang Bishanya ni umuhanzi w'Umunyarwanda w'umuhanga cyane. Abataramumenye bagiye kumumenyera muri iyi nkuru cyangwa se nawe ku mafoto wenda muri kumubona. Hanyuma Big Bang Bishanya aba ni umuhanzi w'Umunyarwanda watangiye kumenyekana mu mwaka w'2020, neza neza 2021 nibwo abantu benshi batangiye kumumenya. Wenda abataramumenye bagomba kuba bamuzi ku izina rya Bishanya n'ubundi. Indirimbo yakoze wenda yamenyekanye cyane ni indirimbo yakoranye n'umusore bita Juno Kizigenza, indirimbo bita Osma, iririmbitse mu buryo bwa afro cyangwa se reggae afrobeat, indirimbo wenda ibivuga ngo "Osma, Osma, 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 Osma", indirimbo yakozwe n'umuproducer bita Holbit Mola, akaba ari indirimbo nziza cyane. Hanyuma Big Bang Bishanya ubu tuvugana, nk'uko mubibona, ntabwo akibarizwa mu gihugu cy'u Rwanda, yagiye kuba mu gihugu cya Suisse. Big Bang Bishanya yahuye cyangwa se yamenyanye n'umukobwa w'Umusuwisi w'umuzungukazi, hanyuma baza gukundanaho. Murabizi ko nyine abazungukazi bakunda abarasita, kandi Big Bang Bishanya nawe ni umurasita. Uburyo bwa connection yabo bwaturutse muri concert imwe yari yitabiriye yaperforminzemo, baramenyana, bahana address, hanyuma urukundo rwabo rugenda rukura, hanyuma bigera aho Big Bang Bishanya ajya kuba mu gihugu cya Suisse, bivuga ko abana n'uwo mukobwa w'umuzungukazi. Amazina ye bamwita Fernandez Dominique, Fernandez Dominique ufite ubwenegihugu bw'Ubusuwisi, akaba ari umukobwa nawe wibera muri Suisse nyine, ariko icyo gihe yari yaje mu Rwanda mu rwego rw'akazi, nibwo yamenyanye rero na Big Bang Bishanya. Binavugwa ko cyangwa se binateganywa ko bashobora kuba bazakora ubukwe mu minsi iri imbere. Wenda ntabwo amakuru arabasha kuba yamenyekana neza, ariko amakuru nivaniye kuri Big Bang Bishanya neza yemeza cyangwa se yanyemeje ko uwo ari we mukunzi we bari kumwe, bivugwa ko nyine ashobora no kuzamubera umugore bakabana mu nzu. Hanyuma hari ifoto muri bubone Big Bang Bishanya ari kumwe n'umusore w'umuzungu, akaba ari we musaza w'uwo mukobwa cyangwa se uwo mu chéri cyangwa se uwo mukunzi wa Big Bang Bishanya, ari we bita Fernando Dominique. Hanyuma ikindi gihari ni uko Bishanya mu makuru yantangarije ko mu minsi iri imbere ashobora kuba ari bushyire hanze indi alubumu izaba iriho indirimbo nyinshi cyane, indirimbo zakozwe cyane cyane na producer Pastor P. Yambwiye ko Pastor P, Medbeat bose ari mu baproducer bamufashije kuri alubumu ye ashobora gusohora muri uyu mwaka, ko uyu mwaka utazarangira rwose iyo alubumu itagiye hanze. Hanyuma Big Bang Bishanya akaba ari umuhanzi ushobora kujya kuri Instagram ukamusearchinga nka Bishanya, uraza kubona post ze nyinshi cyane. Ntabwo afiteho post nyinshi cyane, ariko nyine afiteho post zigaragaza ibihangano bye, amafoto ye atandukanye. Naho ngaho urabona ko ari muri Suisse, urabona mu misozi yaho. Gusa icyo nakubwira cyo kuri Big Bang Bishanya, ni umuhanzi w'umuhanga cyane mu bijyanye na afro reggae cyangwa se mu njyana ya reggae iriko ari afro, iri African style. Big Bang Bishanya wenda icyo twamwifuriza ni uko urugo rwazamubera ruhire, akazabyara ahungu na kobwa. Kandi ikindi nanone, wenda naramuka aje mu Rwanda tuzagira umwanya wo kuganira nawe, kuko mu minsi iri imbere murabona ko abasubscribers bacu rwose muri umuryango ukomeye twishimira. Kugeza kuri uyu mwanya muri kutwereka ko muri kugenda mudukurikirana, abasubscribers buri kugenda bazamuka, ni byiza cyane, ni iby'agaciro. Mu gihe tuzaba tugeze abasubscribers 1000, content izagenda iba developed, hari ubundi buryo tugenda tuyikora, ariko mu bijyanye n'ubundi traveling nk'ibisanzwe, entertainment, gossips n'amakuru agiye atandukanye mu bice by'igisata cya entertainment gigiye gitandukanye, ndetse na traveling cyangwa se tourism. Hanyuma amakuru twari dufite kuri Big Bang Bishanya nayo ngayo. Umukunzi we nawe yibera muri Suisse, na Bishanya ariho ari kubarizwa muri aka kanya. Umukunzi we akaba akora mu bintu bijyanye n'ubuganga. Urumva ko n'ubundi ashobora kuba yaraje mu Rwanda ari muri ako kazi kajyanye n'iby'ubuganga. Hanyuma rero reka tubashimire cyane mwese mukomeze kujya mutwereka ko mudukurikiranye 5 kuri 5, n'abandi musangize abandi link zacu bakore subscribers. Ikintu cyitwa comment buriya nacyo ni cyiza cyane, mushobora kutugira inama y'ibyo twagenda duhindura ndetse n'ibyo twagenda tugenda tubakorera bitewe n'umuhanzi wenda mwifuza. Ariko twebwe tuzajya dufocusinga cyane ku ba upcoming artist cyangwa se abahanzi batazwi cyane kugira ngo babashe kumenyekana. Niyo nkunga yacu ikomeye tugomba gutera ku itafari ry'umuziki nyarwanda cyangwa se n'izindi career zigiye zitandukanye, haba muri filime, muri entertainment, ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Reka dukomeze tubifurize ibihe byiza cyane. Iyi ngiyi ni Black TV 250. Reka tubabwire ngo hasta la vista victoria siempre. Dusubire mu bindi bice biri imbere. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. We can and we will. We can and we will.